Ndi wa muhungu wanyu bita Nitangeje. Ubu buryo ngiye kukwereka uburyo WhatsApp, igikoresho cyawe cya WhatsApp, telefoni yawe wa WhatsApp, wayikoramo icyo bita channel cyangwa ibintu. Nibyo ngiye ku WhatsApp, uburyo ikorwamo channel. Urugero, ndaguha uwo bita Yago Pon Dat. Aha ukinjira muri channel, ubu buryo ngiye kukwereka bukoreshwa na Manchester City, Arsenal ndetse n'andi makipe agiye arenze y'ibyamamare mugiye muzi. Urahaza urafungura WhatsApp yawe, urafungura WhatsApp, urubuga rwawe rwa WhatsApp. Iyi video ndagusabye ngo uyisharinge abantu byibuze nka batanu. Uraza hano handitse update, ahangaha handitse update, ndakeka uri kuhareba neza. Aha update ukaha, kandi ngiye kukwereka uburyo bwo kuba wafungura channel nawe ukaba kimenya bose nk'abandi bantu. Hano uri kubibona Big Energy, aha yafunguye icyo bita channel WhatsApp, pana kwamamaza muri WhatsApp. Urabona nka bano, urugero abangaba, aba bari hano hejuru bafunguye WhatsApp bashaka kuba bazajya bamamazamo ibikorwa byabo. Bano ngaba, abangaba bari hejuru hano ngaba, bano ngaba aha urabona bafunguye bashaka kwamamaza. Ariko ngiye kukwereka uburyo wabikora nka Big Energy, uwo bita Yago Pon Dat, uburyo yabikozemo nka gutya, akaza agafungura hano, agahita ashyiramo icyo bita channel muri WhatsApp. Iyi video ndagusabye nubikunda rwose usige unkanze ya subscribe. Dore nka gutya, numara kuza hano uraza uhita uza ukande kuri tuno turongo dutatu hano hejuru. Tubikore nka Yago uburyo yabikozemo. Uraza uhakande, uhite uza hano handitse channel, create channel ahangaha. Numara kuhakanda kuri create channel, turahita dukanda kuri create channel. Uraza uhita ukanda continue, ukomeze. Aha baragusaba ibyo uruzuzamo muri iyo channel yawe. Uhite uza hano ngaha handitse create, aha hasi ahangaha create, continue, ukahakande. Numara kuhakanda barakugarurira aha. Channel yawe urahita ushyiramo uko yitwa. Ahangaha Yago mubonye uko yanditsemo ati Big Energy, ku buryo aha ndahita nshyiramo Nitanga Juno, wenda reka kirimo Nitanga Juno ambo. Aha barahita badusaba gukora description. Description ni ukudescribinga ku by'iyo channel ikiravuga, ku by'iyo channel izajya itangaza cyangwa se ibiyerekeyeho. Aha ndahita nza kuri description, mpite nandikiramo ati Big Energy, Big Energy. Nimangiza mpite nkanda hano hejuru. Aha haba hari amagambo byinshi watagingamo. Uraza uhita ukanda hano hejuru, hano kuri kano kantu, ucuzingemo ifoto urashyira kuri channel yawe. Ni muri WhatsApp, nkwibutsa ko hano ari muri WhatsApp. Ambo tuhite tuhakande, dutegereze. Turaza turahitamo ifoto ya channel yacu, turahitamo tukahashyira. Ndagusabye, iyi video nuyikunda, please make subscribe, kuko uraba unshyigikiye mu buryo bwose bubaho. Ambo ndaza mpitemo ifoto yanjye, ndashyiraho hano ngaha. Ambo naza mpakande, turategereza, mpite nyishyiramo ya foto yanjye. Ambo baradusaba ko agafoto ku buryo turagakatamo, ndakareka gutya, mpite nkora done. Yacu yamaze kugeramo, uri kumbona neza cyane yuko nagezemo rwose gatanu ku kandi. Ahangaha urimo urambona, tugiye kubikora nk'uko Yago Pon Dat ndetse n'abandi ba star babikoze. Ubundi tuhita tuza hano kuri create channel, aha hasi handitse create channel. Uraza uhita ukanda hano handitse create channel. Ambo creating channel, turategereza create channel. Ambo channel yacu urabona yuko nitanga followers zero, kuko nibwo nkiyifungura nonaha. Akariho tici ndabuza cyane. Urabibona aha nta ba followers mfite. Ese nitanga Juno ko maje kuba na creatinga? Aha urabonamo ibintu byo gusharinga link. Urabona ko nabikoze neza cyane, nabirangije. Hano ngaha channel yanjye yagezemo, igisigaye ari ukuyigashyira ahagaragara mwese mukabibona. Tugiye nsubiye inyuma muri WhatsApp, ukaza hano muri Big Energy, naho urabibona yuko bafite 1K followers, 1K followers. Uri kubibona hano ngaha yuko hano bo baba bakubise babujuje, njye nibwo nkifungura. Ese iyi channel nkoze muri Nitanga Juno izahembwa? Bizagenda bite? Uri kubibona aha ifite 1K followers kubera ibintu agenda ashyiramo. Ese iyi nkoze nonaha ya Nitanga Juno izamenyekana bigenze bite? Ese iyi izaduhemba? Bizagenda bite? Video ya kabiri ndaza kuba nakwereka video igaragaza uburyo tuzahembwa n'iyi channel, uburyo tuzamenyekana muri iyi channel, ku buryo urakubibona nka hano urugero za Manchester, kuba waza ukazifollowinga aribyo. Urabona ayo makipe kuba wayafollowinga aba arimo menshi cyane. Nawe nk'Umunyarwanda ndabikweretse ngo ubyihorere. Nyuma nshimira umujama bita, nshimira groupe bita Smart 250 Academy, mbashimira kubwo kuba wajyamo ukabarizamo ibibazo mu nayijoininge. Mberetse uburyo wakora WhatsApp groupe. Dore ngibi twabikoze. Big Energy, uwo bita Yago Pon Dat yarabikoze. Ndagusabye, kanda video uyikande like, sharing, kugira ngo ibiganiro byacu bizajye bikugeraho gatanu ku kandi. Ndabakunda, nitwa Nitangaja. Warebye iyi video, utibagirwa kumpa comment y'icyo tuzareberaho mu kandi gace. Ndabakunda.